Shwanyaguza, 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 ya, kubita gorira, shwanyaguza, kubita gorira, shwanyaguza, kubita gorira, shwanyaguza, shwanyaguza. Jewe ni polisi, nishimiye intsinzi ya Gicumbi FC. Gorira yaratugize akanima k'igikoni, ntabwo tube tuberetse ko turi abanyamujyi. Batwibye, ariko reka nkubwize ukuri, Imana irebera imbwa ntihumbye. Hari abacitse, aba bacitse intege ni abafana, urumva? Twebwe batacitse intege, twebwe turi abakunzi. Tandukanya abafana n'abakunzi. Abafana nyine ubwo ni imvura yabigiyemo. Twebwe dutiye nabi, turirukanka. Umva, twebwe urabona ko twafannye mu mvura, sibyo? Twebwe turabahuriga, turabashyushya rugamba, sibyo? Ugize uti turi n'abakunzi ba Gicumbi FC, sibyo? Kuba batinye imvura si ibyabo, simbizi, nenda bagize n'impamvu zitandukanye, tureke kubavugira ibyo batavuze. Siko bimeze. Tugiye kwitegura shampiyona, ntabwo tumanuka, ni mu cy'amahoro, turashwanyaguza. Intego yacu twebwe ni ugutwara igikombe cy'amahoro, urumva? Shampiyona yaradusize, ariko icy'amahoro tugiye gukotana paka paka. Murakoze cyane. Urabona nkanjye nka Papa Gomez Julius Bakaburindi, ibyishimo ni byose guturuka epa ya Manyagisi wana. Kuba impanga zitabashije kuboneka, bariya ni bagenzi banjye, hari ikindi kibazo cyabayemo, niyo mpamvu batabashije kuza. Iyo umwe atabonetse undi araza, ariko nyine hari indi koshe. Buriya iyo badahari natwe tuba duhari, turabahagarariye. Ubu ndakubwiza ukuri, nka Gicumbi, kamarade hariya asimbuje neza cyane. Urabona iriya defense igumamo mbere bari kutugira ibitego byinshi, ariko ahise areba baravuga ati reka nereke abanyagicumbi ko ikipe yabo ihari. Abafana ewana morale yose, mu mvura, ku zuba, turi kumwe na Gicumbi. Icyo twakisabira ubuyobozi, butubabarire, butubabarire, twongere ngo butubabarire ingufu bashizemo mu cyaro. Sigaye ubundi ikipe ntabwo izamanuka, ndabikubwiye, nitwa Baka. Yewe, ngewe De Black Gicumbi from Toka Gacurabwenge Village. Ikintu cya mbere ngiye kuvuga ni kimwe: abanyagicumbi muri hano tayari, muranyi muri hano, mwebwe mureka bareka batwereke umukino utarimo ubujura, utarimo n'amanyanga, dukine umukino wacu. Kandi kubwe abasifuzi bara n'ibyaba bareba, tuzabasebya. Ntabwo ari ubwa mbere tubashebeje, ariko uyu munsi ngewe koca ku bwanjye ni uko nta kintu mfite namugabira, naba mfite ishyo ry'inka nahita ndi muhange nka De Black Gicumbi. Murakoze kumpa ijambo. Niyo nanjye ikintu ntangaje, vraiment turashaka motivation baduhe.